Nkubaze se mwana, ntabwo uri buncike, ntabwo uri buncike, urumva? Ndi kumva ndi mu mavuta yo kukubaza. Mbaza, nta kibazo, ndagusubiza. None se aha turi ni he? Aha turi? Eh. Hano nzi ko ari kuri Convention. Kuri Convention? Yego. Ah, kusa neza se? Ah, sha, ni ibisanzwe pe. Ni ibisanzwe? Yego. Gusa neza ni umuco? Yego. Ah. Uri guhekenya se? Ndi guhekenya karobit. Ka Orbit? Yego. Ah, unaseka neza. Ah, merci. Ugira chéri se? Ah, wapi. Empayi, uri single? Yego, I'm single. Ubu se kuri Noheli, kuri Noheli sha, nta kuntu bizagira bikagira? Kuri Noheli? Ah. Kuri Noheli si ubu, nzaba naramubonye. Nta muntu ufite uzaha? Nzaba naramubonye. Uzaba waramubonye? Yego. Uramuteganya? Ndamuteganya. Ubu se ujya wumva muri wowe uzashaka umugabo? Muri njyewe? Eh. Nabyo Egera hino, egera nyine hino, amajwi. Nabyo mba ndi kubiteganya. Uba uri kubiteganya? Yego. Nka ryari se? Nka ryari? Eh. Sha, si ubwo ntago nakimenya. Ntabwo igihe wakimenya? Yego. Hari nk'ukuntu uhura n'umusore ukavuga ati: "Ariko kiriya cyane wakimpa nanjye nkakigegera." Ibyo ngibyo se? Eh. Si ubwo, sha, kuri njye ntago njya nkunda kubitekerezaho Reka da. kenshi. Ntabwo ujya ukunda kubitekerezaho? Yego. Ese ubwo nturwaye? Ah, wapi pe. Ubwo usore muzima? Cyane. Neza, niba umujena, niba umusore ashobora guhura n'umukobwa akavuga ati: "Ariko kiriya cyana cy'amanyashi, kiriya cyana wakimpa nkanze nkakigigira," wowe ntabwo ujya uhura n'umujamu ukavuga ati: "Ariko ye baba we," ati rwose? Hari igihe nyine ushobora kuba wahura n'umuntu nyine muri wowe tu hari ukuntu uba wumva nyine bikurimo, ariko njyewe kuri uvuga ngo nabonye uyu nguyu gutya na gutya, njye ntabwo bijya binzamo, wapi. Ah. Ubaye uri kumwe na chéri wawe, nubwo utamufite, ariko nanone bitewe n'ubwiza ufite, ntabwo chéri, humura, ntabwo chéri uzamubura. Chéri se? Eh. Ah, abachéri barahari. Abachéri barahari? Yego, barahari. Ka gasore karaye kagutesha umutwe se urakazi? Eh? Akahise? Ka kandi barimo wiryaho. Ah? Oya. Kuki wirya se? Nirya? Eh. Sha, ntabwo ari cyane. Ah. Ese ubwo mama wawe arabizi? Mama se? Eh. Use yayobewe umukobwa yibyaye? Arabizi ko wirya se? Oya, njye ntabwo nirya. Arabizi ko ba basore birirwa bakwirukaho bose baba wabaciye amazi se? Abaye sinabo. Ba bandi ugiye kubigarika se? Oya, nabo. Nkwereke mwafunze inguni se? Ah? Ntabwo njya mfunga inguni. Ntabwo ujya ufunga inguni? Ewe. Ah. Niki wabwira nk'umusore wumva wihandagaje? Wihandagaje? Wigiriye Gute? icyizere, Nigiriye avuga ngo icyizere. azagutsindira, uramubwira? Okay, njye ikintu namubwira ni uko nyine yangiriye icyizere kandi akamenya ko nzamukunda. Ariko mana, mbega amaso apucuri, ah, ba, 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 Igihe yewe. cyose azanyiyumvamo nyine nanjye nzamwiyumvamo, kandi igihe nikigera ndateganya ko nzamubera mama w'abana na Ehe, urateganya no kuba mama se? Cyane. Wabyara se? Fo. Nk'abana nka bangahe? Abana bangahe? Eh. Kuri njye mba nteganya nka bane. Bane? Yego. Uzabashora he? Cyane. Uzabashora he? Nzashora he? Eh. Ego, ubusa ufite icyo kubatungisha Ubu se wowe nubwo ushayininga ubu ngubu, ubona amafaranga? Ufite amafaranga wowe? Amafaranga? Eh. Oya, ubu ngubu sindayabona, ariko hari igihe kizagera nkayabona. Uzayabona bakanze? Eh. Nzashaka akazi. Uzagashaka? Yego. Se ubu nkawe wumva wakora iki? Njyewe se? Eh. Siko. Ah. Njyewe nyine Ariko mbega ukuntu useka, amenyo rimwe, abiri, atatu, ariko mana, abasore b'i Kigali barakurwanira karabana. Wapi. Baraje bakurwanire. Abasore se? Cyane. Ah, abasore bo muri iyi minsi ko ari abateshamutwe. Ni abateshamutwe gute? Ni abateshamutwe. Gute nyine? Gute? Eh. Ni ba bandi nyine bashobora kukubeshyabeshya, ukagira ngo nyine ibyo bakubwira nibyo, ariko ku rundi ruhande ugasanga sibyo. Ubu nkawe ku myaka yawe ntavuze, nubwo mbona esha itoto riracyatemba nakanywa amazi, ye baba we, ku myaka yawe navuze, umaze guteshwa umutwe n'abangahe? Ego mana yanjye, ubu kuva njye navuka, kuva njye navuka, ntabwo nababara. Ntabwo wababara? Ego. Nko ku munsi Nko ku munsi wakira message zingahe ziturutse ku bahungu? Umva. Buri muntu wese afite namba aranyandikira. Arakwandikira. Akubwira gute se? Ambwira akankunda. Ewe urakunditse. Wowe se? Yego. Wowe ukabasubiza ngo njyewe se? Njye nyine mbabwira ko urwo rwego nararugeramo. Urwo rwego utararugeramo? Uzarugeramo bakanze he? Bakanze he? Ntabwo nyine nabyiyumvishamo. Ntabwo urabyiyumvishamo? Kubyiyumvishamo banywa iyihe nzoga? Iyihe nzoga? Ntabwo nyizi. Amba ariko uri keza, urabizi ko uri keza se? Urakoze ntabyo. Mama wawe arabizi se? Se umuntu yabyaye koko. Buriya mama wawe arabizi ko yabyaye umukobwa mwiza se? Ni ibisanzwe. Ni ibisanzwe? Ubwo bwiza bwawe se wabujyana muri banki bakamwihera inguzanyo? Ubwiza bwawe ko mbona niyo wabujyana kuri banki baguha inguzanyo. Yego se? Cyane. Nuko nyine atari ibikunze, iyo byakundaga. Ubundi twakagiye. Wagenda. Ubu ngubu uri kumwe na sheri wawe mukagira chesi mukitorera wenda nka miliyoni 10. Ari wowe uyatoye, watanze sheri wawe kuyatora, wakora iki? Wahita ukora iki deregiti? Nakora iki? Muri njyewe mbere na mbere nanza ngafasha umuryango. Hasigayeho nyine twareba ikintu tuyakozamo njyewe nawe. Wari umwana mwiza, uracyafite umutima, ntabwo wayarya wenyine. Oya ntabwo nabikora. Ni iki kintu ujya wumva muri wowe kikuzamo cyane nyine, wumva hari nk'igihe wumva ugishatse, yaba ari kugikora, kukibona, kukivuga like, ariko nanone ukabona nubwo ugishaka uwo ugishakaho ntabwo wabimubwira. Icyo kintu ni igiki? Icyo kintu ni igiki? Nawe uri kumubaza ibibazo bikomeye cyane. Ntabwo bikomeye, ni simple. Ikintu nongera subiramo ikibazo. Wowe ni ikihe kintu ujya ushaka cyangwa ushobora gushaka gukora? Uri kunyumva neza? Gukora cyangwa se kureba cyangwa se kuvuga, ariko ukaba wabona uwo ushaka kukibwira ntukimubwire. Icyo kintu ni iki? Oya, nta byahoya. Kubera se babitogosa mu nyine. Reka nkubwire, yego simvuze ko kidahari, kirahari. Kuba gihari ni sawa. Icyo kintu ni iki? Ntabwo nakigusubiza aka kanya. Kubera iki? Wapi? Kubera iki? Byansaba kugitekereza. Ncira mu marenga. Ncira mu marenga mwana wa mama. Urabizi kandi wambwiye ko gihari. Kirahari. Icyo ngicyo utekereza ko gihari nicyo nicyo cyo. Kereka ari sheri wanjye ari kukimbaza nyine nahise. Oya, vuga mu marenga. Oya. Gitangizwa n'iyihe ngombajwi? Gitangizwa n'iyihe ngombajwi? Oya, tukihorere se. Kubera iki tukihorera? Kubera iki tukihorera? Kubera iki? Ubu nta gisubizo cyacyo mfite. Uragifite? Kandi wambwiye ko gihari. Nakibagiwe. Wakibagiwe? Aya. Urwara indwara yo kwibagirwa? Rimwe na rimwe. Wigeze wibagirwa hose? Oya, njya gukora nk'ikintu. Najya kukivuga gicamo akanya nkahita nyibagirwa. Oh, basi sorry. Ubu se tuzakujyane? Muzanjyane. Ubu sinavuga ko mwanjyana. None se ubusanzwe ni ukuseka cyangwa ni uko uri imbere ya kamera? Ni ibisanzwe. Iyo natirere yawe rero ntuzitukuze. Kameze neza. Ako kanatirere rwose ni sawa. Uwakajyana mu rugo nta kibazo. Yewe, reka nkubabarire, ndi kubona nakwitereye isoni se. Cyane. Ugira isoni se? Ugira isoni se? Cyane. Ubuse niki cyaguteye isoni? Cyane isoni. Kuri njyewe. Kuri wowe. Icya mbere ni uko nyine. Nakumenyereye. Ntabwo umenyereye. Kuko nakunze no kuba nakubona. Kumenyera bakanda he? Ahubwo mbwira kugira ngo nkumenyere bakanda he. Nkaho ushaka kumenyera nyine tu, niba nakwitereye isoni niyo mpamvu uri kureba ku ruhande se. Wanyirebera se ko ndakana keza? Oya. Ngira isoni. Ugira isoni? Niyo mpamvu uri kwanga kundeba se? Uri kubona asa nabi se? Oya. Usa neza se? Usa neza cyane. Wankunda se? Wowe se? Ariko wowe nta n'icyo utwaye. Reka nawe. Kaba. Urabona wanjyana iwanyu bakanyemera? Iwacu? Byagorana. Byagorana. Kubera iki byagorana? Kugira ngo nyine babyumve byagorana nyine iby'ababyeyi bari cyane. Ababyeyi bawe se baba bashaka umusore umeze gute? Ababyeyi banjye. Ababyeyi banjye nyine nta nubwo baba bashaka kuba babyumva. Kanigendere. Sawa. Sawa nyine ikomereze, komeza ibyawe.